abizi mu cyaro n'ibijumba byawo kuva kera ukiri icyana nabonaga uri igicuru nyibuka mva mu bwire rero kata nzakoresha nzagenda mukaragire ukaragize ngenda nkagira nkagoke ariko suzi kara uziko ngo uri mama yawe agiye nta mukobwa yajya kumukoraho ngo se yarameze ate cya simbizi ngo hari n'abakobwa babagayo ngo nta kabisa nta kintu yabamariraga ngo se yari gusa cyangwa inama yari yamukandagiye ibyo byashoboka neza ubundi yagiye he ngo bamuhinduriye akazi hari simbizi noneho ntabwo yari ashoboye cyangwa abakobwa bamutesheje umutwe aregura ibyo byashoboka abakobwa se ntubazi tumba yaragoye ubwo se wabazanye wameze ate simbizi wabazanye niba hari ikiva ibazana wameze nk'ubu uwazamusuzuma hano akareba nawe ko aba tugushije ishyano pe kuko iguma mu mwanya twabivamo ehe yaba yatari twaba tugushije ishyano tugomba kubyigaho nawe tuzamugusha tuzamutesha umutwe ntabwo azigira nk'uwo nguwo abo ngabo yakatiwe ese mirongo utaratetaga tugwe yari afite umugore ibyo bamushyira byose nta kintu navuga yari afite umugore se ngo yari amufite cyane ntiyashyukwa sinzi na byo birashoboka asanga umugore yari amucuritse akaba yigira mu tundi dusore ese abagore nyine ntubazi uje we aragowe abasaza aha turamuhitana ako shahuzi ko ari byo ntabwo azatubana nk'ubu abo bari bararushye ni ukuzamushaka ukazareba ko wenda we hari akagenda atameze nk'uwo nguwo wagiye ntari pe ejo tumusure mu gitondo mu ofisi uri tayari cyane rwose uri kumbona ute kuzi kare nabyo mwa nizere ko twumvikanye kugenda umuntu akamuzunguriza mbese akamwereka wese ndazishyira aha nibwo byemeye tukareba ko basi wenda yanashyuka ndatekereza ese umuntu abantu nka bariya koko oya ntabwo uwo yabidukora ndetse ntituramubona nawe niyo yari atubona ubwo nyine aragowe tuzareba uriya waje tukareba ko wenda we kaba keguka umuntu akajya anamukuraho ifu tuzanakegura ku ngufu si byo nibye ifunga akazi irondo ryo muri uyu murenge ntabwo n'ubu binarinze ko nabirangije korona nayo yaratuvangiye gukorera mu rugo buriya ntabwo biba ari sawa Rugara! Uyu mwana araharira kuko numva mfite icyaka si dosiye zine icyaka Rugara! Wiii bose! Dana amazi sha! Kandi nyamushyikirize uzanye atetse cyane cyangwa uvomye kuri robine urabizi ko natabikora bose niba ntayaguteganyirije ako se wa mwana warasaze reba nk'ibintu ubu mbyutse umworera mubiri bose windenganya ni ukuri kirayo windenganya na nyine mbabarira wabyutse mu nzoga bose kuva wa munsi umfata navuze ko natazongera kuzinywa none se reka nkubwire urumva amaze gukura mwohereze mu cyaro ujye kurongora amashyi kwawe oya bose wanjye we winyohereza mu cyaro ni ukuri winyohereza mu cyaro ubuse koko narangura ikigingananya nazagira ku ki bose ibintu nkoreye kuri kinkundi zamba ni ukuri urabizi mu cyaro n'ibijumba byawo kuva kera ukiri icyana nabonaga uri igicucu urinze ukuru uzana ubwanwa ukiri ikiburyo gusa urumva nzagufashe reba ibintu ubuse izi dosiye ndazuzuza zitose bose ndazijyana kuzikoza umwuke pe mpambe kuri gaze
namenye yuje kugi wacu genda vuma maso kiravuva vuba basi simbazo azima boss cyahan uracyara wa muswa umari boss nayinegeje kumbira amazi ngo nyasubize genda ibi byihorere uragaruka kubikora mu kanya boss ntago turarya se wumvisha amatwi cyangwa wumvisha ibirenge navuze ngo vanga uragaruka boss kunini munagenda njya kumva mu mama gara akusha ujya wumva ujya wumva tok ndabaze mwazima ese boss warwana iyo wavuye anga nagiye boss sari ko rukume mbabazi pe skwa tuma mvuga nabi kandi byo ngibyo nabishaka boss sari ko nanjye nago mbikoze mbishaka rambonera badi siko ki ibintu ndabikora abakobwa siko ki ibintu ndabikora gute nuruga burumena amazi ku madosiye koko ahirwe mu kongeza ifitemo hano muri machine ubigiye kuma kandi kazi ariko mimi wewe uziko meya waje nawe ameze nkaho ndubakubwiye utajya gukora ku bakobwa reka uziko namuciyeho kare nkabona iyo bitumutwa mu machine hajya ngo ntiyanambonye yego se ego nge wazajya nkajya kurebara ako manzi ntamo ya mukandagiye mese nakaraze ndabyina ntacyo ntakoze gozo nje ndashoboka ntago amurenganya rero kora mushaka so urumva nakwirengeshwa mese urumva namwirengeshwa umva muko mbabarira tutazapfa meye ntago twamu umva nkwiyame hakiri kare eh meya yaje asanga nge ndi hano kandi nawe wansanza uramenye utazajya kumwibarizaho nubwo bwoya bwa uzunguza umva ufite umukunzi urabimbwiye uramenye ntoka turi umukunzi wangu wabonye me ngende singo ntakiri kunyuka umva mubwire rero katanzakoresha nzagenda mukaragire ningenda nkagira nkagutya wowe ugeze ubimukorera se nakubwiye turamenye tutazabona umva nagushumika da ngese ngewe ntago nkina ndaje nzi neza kazabikunda erega wana byibushye cyane wowe sutete ntabutekereza uramenye nabwiye ngo nitubipfe ufite boyfriend sibyo ariko niba mufite ntago ari meya kandi ngiye nkeneye meya none nese ubundi kandi kose wari uzi kazaza erega mba nkeneye gufata ku mafaranga ubuge uri umukozi w'ibyinyo Nirenze ko ukurikiye aho dufure basi nibindi bindi kumbe ukeneye amafaranga yego ukunda n'umukira ariko urabizi kaguhebera wowe yaguhebera yakuremera ariko utamwibariyeho eh uzuko ukura bujije wowe bivuze ngo wowe uzajya ugenda uzajya unamukura mu ikofi nakubonye oya kandi ukeneye amafaranga ntabwo nzamukora mu ikofi ibyo nzamukorera byonyine bizatuma nkunda aya nakumbese wowe uzajya umwicuruza aho mukobwa ariko suzi ubona iki kibuno nagikaragira meya nahugiye nka gutya warangiza akankatera ariko defo yawe uri kubivuga nabi uri kuvuga ngo ushaka amafaranga ese wandi mimi ufite ya gahunda no kumukunda no kumukura no kugira ute nawe ngo urabaza uraba uri kumbaza cyose se mbikoze hari ikibazo ako siko hari ikintu utanze muri taritse rero mutaritse amataka umuntu yasize muri izo nebe muri bayuye ngoko yeho we tarwe tebera n'uyu ko ndabakora nk'uko rubugari singe yabwiye ngo mutareka amataka ku hano uri nyirurugo uri iki hano uri boss wanjye ibyo birabareba ese uko azi mu gikoni toka mbere yawe ni nsetere ubu ni nyine ushinzwe nyine ndi umukozi nka batekereza ko kujya mbese ko kudutekera ushinzwe kureba uko twicaye n'uko twambaye Hakuri abantu bakarya se kukibabira tubonye. Ariko ruga n'ahora hose. Akakumenyera bigeza aha ngaha nta n'ubiki wawe nta n'ubiki we. Karakanje nkakuzana nkahita mu. Bana n'ibyembyi wabivura ugutura akabihoza. Wamugira ugiye umenye bikureba. Urikumva? Kamubwira. Ndaya. Nta chinzi. Ibyo mwaje gukora hano. Nawe ugiye subgawe. Amahero. Zakunda yiruka. Jira kureba. Kimeze gusa. Imbwa yiruka izatwa. Bamenyera mbere nkamenyereye kwirata n'ibyamwa bibi.
Iyo ubu uje
kundeba wambaye gutyo umva nasoni gutera ese wajyana mbari bishuka bigeza ku magoro wajyana mbari bishuka bigeza ku magoro yes ndabyumva nimba ibyo ngibyo ari byo bituma wisanzura ugerageza byibuze unyubahe bumuyobozi uzi hano wambaye imyenda iheshima n'icyubahiro turi kumwe kandi nawe ubwawe guhesha icyubahiro nawe mfite kandi turi muri guma mu rugo amasoko arafunze mwese ubwo ndajya kwigura he ok ngaho ugerageza wambare neza nagura uruhinja bigisha kwambara kuyiha inasi ibyo mvuze ndavuze ngo manura we uyu neza ngire ntako nawe manura ariko ibyo uri kwambara ugira gutya eh kuko ufite impeta nziza icyo ntabwo aribyo muhamagariye genda uzane izo raporo nzuzuze Vuze ngo si wa mukobwa uri gatumwa oya ushaka iki nshaka ku kantu wambaye nshaka ku kantu wambaye hanyuma kaneza ningagutiza si karakange ningagutiza urantiza ndakagusubiza si byo oya ni kado bahamaye kandi nta muntu utiza kado ninde yiguhaye se si ngombwa kumumenya ariko numva ibyo bitakureba genuza neza raporo urantiza se cyangwa ntabwo ntiza ntabwo mutiza none se meya yes ko ndi bubone n'umugoroba nk'ubu tukaba tukiri saa munani kandi bubone saa kumi n'ebyiri hari ikintu waba ugiye gukora sorry yego gitifu harya nari nagoye gahunda ya saa cyenda ajya ok noneho reka nuzuze akaraporo nari ndi gutunganya ok abo bantu barenze ku mabwiriza ya covid ntabwo kubafunga aricyo cyiza ahubwo mubagiriye inama mubagire inama mubace amande mubareke batahe ok asante sana akwa mukobwa ugira ubwenge mu mutwe wawe cyangwa ntabwo uhabara ubusanga wicaye niho mune cyangwa n'ibiri hari subira mu ntebe wicaye mvuze ngo nakubwiye mbere genza ni raporo nzuzuze mfite gahunda nyinshi basi nyemera kuri buntiza kandi ntako umwihariko wabyemerewe nambarana nawe kuva ryari nambarana nawe nawe nagutiriye sute wambaye ariko nasabaga nawe ndi gutegeka si byo mukobwa w'imfiteresa uri kumvanga wakuvangura se uri kubona wananiwe ako ubundi nkubwire njyewe mwandikire ibaruwa ukwirukana yego ibyo ushaka genuza ni raporo nuzuza ndi mu kazi hano nubwo ari mu rugo iwanjye ariko ndi mu kazi kuba ndi hano ni ukubera covid ni icyorezo cyatwugarije genda rero nyumva uzane raporo nzuzuza ibyo biri inyuma y'akazi kandi nabyo ni ubwumvikane ntabwo ari kumata genda rero nzane raporo umwanya ibyo ni ukumvikane nari mbazaniye raporo y'abana b'umurenge barwaye amavunja ok ntiwumva niba nawe rwose nakwicara ok wategereza mugenzi wawe ku bundi nama nyine kwicara ariko amenyeje nta kibazo ubundi se tuba turutse yo kora kubera izo njye nawe kwizana ibisaba bitumye nawe ntako ntukagire uri gutuza mu kazi katari akawe kuguma mutungana ibikishuro ese azizanye niwe wari wazitumye cyane muzi ko muri mu biro bya meya ahubwo meya hano iwanjye suzi ashatse yajyananjye nawe tugasigara nkasigara ngufasha ushobora kusigara umfasha ndasigara ngufasha suzi ashatse yagenda ntasigara se wari kumanika ndasigara mufasha umufasha iki se ntashobora kumufasha oya mwitongane ndakeka hano hari akazi kenshi nabyo kumfasha hano bihari icyo ni muri mugihe mu kandi kazi ntako nawe meya ntacyo reka tugasigara na nyamara n'ubundi naje kare waje kare se ko waje mu kazi hari ikindi cyakuzanye samya nkanjye ko aribwo nje ushaka se reka tugatwa ako mwese imicyanyu nimwe umva nimba meya avuze ngo tugende reka tugende reba ukuntu wamwicaye wagiye se ako yavuze twese njye nibwo nje kandi ndamukeneye tansiyo navuze musubire mu kazi mwari murimo meya yabigeze abikora uri kuzunguza mu kazi we yabikoze ntabwo bikiri ngize ngo niweho muzima naho nawe ni ukuteye ntabwo nawe ukagenda urabike koko yagiye meya umuntu wagiye kubanzanira reba iri tako meya urarushye urago wabonye ibyo nyine ni ibyo wibagiwe kwambara
Ndambaye. Yego. Ako, umuntu muri kuvugana uramunsi? Habwo suzashatse yagendanye nawe tugasigara. Subiza icyo mubari. Ndiko ndanagushaka. Reka reka. Uzize meya. Nasanga amufashe ku ngufu. Ntabwo namufata ku ngufu. Ntabwo namufata ku ngufu. Hari nshaka tuganire. Sekinde nasanze yagiye ku muhanda. Yesuwe. Navuze ngo mumvire hano. Meya wahita tugatuganira ariko ku ngufu. Tuganira ibiki? Dosiye warunzaniye giye kuzuzuza. Wasanye na Paulo batazi gutumye reka tugendere. Sawe kugira mbere muzi kimubiki. Twese nta gacira dufite ku meya twirukanye. Ndavuze ngo iyo myitwarire yanyu nabo nyishimye ngewe. Chako turatuganira. Eh? Sowe ntubona ko mva ngushaka. Ariko imyitwarire mufite muri kwi. Kitabona ni iki? Igi deja gira gutyo. Niyo nayica naye kugurira. Iyo nakari imyambarire y'imbere yanjye ngewe ukure kwamba. Mune yasuzegeza gukara. Uriya gusize hano kumwe. Reba.